ufashe umwenda ikoti ry'umusaza w'imyaka 50 cyangwa umugabo w'ijigija w'imyaka 50 ukaryambika umwana w'uruhinja, uwo mwana uba ushaka kumuhuhura. Hari abahuhura rero imishinga mu by'ukuri ntaho iragera, imishinga ikaba yaravutse neza ariko kubera kuyambika umwenda idakwiriye, ubwo nshatse kuvuga ngo umushinga ugatangira gushaka kuwufata ku rwego utarageraho. Banza nufata umushinga mu ntera cyangwa se mu ntambwe dufatamo umwana, ibyo ngibyo bizafasha umushinga wawe mu by'ukuri gukura kandi uzanawubonaho umusaruro. Buriya umushinga utanga umusaruro bitewe na nyirawo. Abandi baravuga ati se watangirira hehe cyangwa watangira gute? Ntabwo ndagera muri za ngingo eshanu, ubundi turi cyabanza kurebera hamwe mu by'ukuri ibitekerezo kugira ngo wumve bikuri kukugurumanamo, uhite ko uvuga tuti ngiye gufata urwandiko cyangwa urupapuro n'ikaramu nandike uyu mushinga, ibintu biba bimeze bite? Mu mutima hagera haza na nzatangirira hehe, ni se nzatangirira mu mujyi, se nzatangirira mu cyaro, se nzatangirira ahatuye abantu benshi, se nzatangirira ahantu abantu bimutse, se nzatangira gute, nzaba ndi njyenyine, nzikorera njyenyine, bizagenda bite? Nibyo nababwiye rero, ufite cya gitekerezo kikugurumanamo, ufitemo ubunararibonye, ikintu cyangombwa uratinyuka. Ni ugutinyuka, ntibaguce intege ngo runaka ngo ejo bundi yabigiyemo arahomba. Kuba runaka yarabigiyemo agahomba ntabwo ari wowe, ashobora kuba yarabigiyemo nta bumenyi afite buhambaye, cyangwa se niba yaranahombye wowe ukaba uzi aho yahombeye, aho ngaho akaba ariho ugiye guhora wowe mu by'ukuri uvuga tuti iyi mitego yanyuzemo, wenda ni umucuruzi yatanze amadeni menshi, ajya kwibona atakibona yo kujya kuranguza, abantu yabahereza amadeni ntibagaruke. Icyiza ugira ngo uhereze umuntu ideni, ikintu cyawe nikigumaho mu iduka kizatwawe n'ufite amafaranga. Ubwo rero iyo umushinga wamaze kukugurumanamo kubera ko ufiteho ubumenyi n'ubunararibonye n'uburambe, icyo ukora cya mbere ni ugutinyuka. Ingingo eshanu zo kwitaho mu by'ukuri mu kwiteza imbere. Hari ingingo eshanu ikiganiro kigiye kurebera hamwe umuntu wese akagombye kwitaho kugira ngo yiteze imbere. Mu by'ukuri buri wese aba yifuza gutera imbere, niyo mpamvu izi ngingo yari eshanu hakaburamo n'imwe, ndagira ngo nkubwire ngo iterambere ryawe riri mu manegeka. Bareba neza niba izi ngingo uko ari eshanu zose mu by'ukuri zirimo mu mushinga uri gutegura. Ahasigaye wicare hamwe wumve neza ngo nawe ugiye kujya ukora ibintu byose uko ubyifuza bikakugeraho, ndetse byanagira n'ibibazo ugahita ko ubona ikibigufasha kubikemura. Aha ni mu kiganiro rero hano kuri Gubwa Neza TV, mugiye kugezwaho nanjye mwarimu Gubwa Neza, ngewe ubigisha mu by'ukuri uko umuntu akwiye kubaho muri ino si, kubera neza kuko tutigiye hamwe uko umuntu agomba kubaho muri ino si dushobora kuzibona duhora mu bibazo by'akataraboneka. Ndabasuhuza rero, reka mbasuhuze mbere yuko dusesengura izi ngingo muri iki kiganiro. Nizere neza kuko mwese aho muri amahoro. Abakunzi ba Gubwa Neza TV, imbere yuko wumva neza izi ngingo cyangwa se mbere yuko dusangira iki kiganiro, banza ugenzura urebe neza niba waramaze kwiyandikisha hano kuri televiziyo yacu ya Gubwa Neza. Ubanza urebe niba warakoze sabone cyangwa se subscribe, urebe ko wakoze no kukazogera. Ahasigaye waba uri mu rugendo, waba uri mu kazi, waba uri gutembera, ushyire kuteri zawe mu matwi cyangwa se ufungure telefone yawe cyangwa se kompiyuta yawe cyangwa televiziyo yawe aho muri salo, niba ushobora kureba ibibera ku mbuga nkoranyambaga. Hasigaye tuganire turebe uburyo ki mu by'ukuri aho waba uri hose burya nta cyakubuza gutera imbere, ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo mbese izi ngingo uko ari eshanu warazisobanukirwe. Ikiganiro rero ni izi ngingo eshanu tugiye gusesengura, aho turaza kurebera hamwe uduce tuzigize. Izo ngingo uko ari eshanu zose ndazibagezaho, kandi buri ngingo ndaza kuyisobanura mu by'ukuri uko mu by'ukuri ubumenyi ifiteho ndaza kuyobora, kandi namwe nimuza kwitegereza neza murasanga impamvu abantu tugumya kugotwa n'ubukene, impamvu abantu tuba abantu bindeba, impamvu abantu tunanirwa no gukora imishinga cyangwa twanayikora igapfira mu nzira,
Ni ukubera kuko hari ibintu bimwe na bimwe twakagombye kwitaho nyamara ugasanga twabyirengagije. Ibyo rero bikadukururira mu bihombo ndetse n'ibyo twari dufite ugasanga bidushizeho, yewe ugasanga biduteje n'intege nkeya cyangwa se no kuvuga ngo ibi ntibishoboka. Aha rero muri izi ngingo eshanu reka tubanze turebere hamwe se mu by'ukuri ni iki wakora ngo utere imbere nk'abandi, kugira ngo mu by'ukuri ubundi iyo abantu tuvuze mu muntu gutera imbere, ikintu cya mbere buriya mu gutera imbere ikintu uba ushaka kugeraho ni ukugira ngo mu by'ukuri ntutere imbere gusa wowe wenyine, ahubwo n'abazagukomokaho bazasorome ku matunda mu by'ukuri igiti wateye. Abuzukuru n'abuzukuruza bazabeho mu buzima bwiza. Buriya impamvu abisirayeli tujya dukunda kubavugaho, hari abababanjirije babasha kubacira inzira, babasha mu by'ukuri guhagarara neza, none murabona ko na n'uyu munsi isirayeli igihagaze neza. Muri iki kiganiro rero turaza kurebera hamwe ingingo eshanu, turaza kureba mu by'ukuri uburyo ki umuntu agomba guhereza umwanya ibimurimo, akirinda mu by'ukuri ibihuha bivugwa hirya no hino, ahubwo ugahereza umwanya ibikurimo. Kuko burya nuhereza burya umuntu yifitemo ibintu byinshi, ahubwo kubera kutabiha umwanya ugahereza umwanya ibya rubanda. Buriya abantu reka mbabwire twifitemo ibintu byinshi, ariko ikibazo gikomeye ntabwo tujya tubiha umwanya. Dushaka kureba ibyo abandi bakoze, tugashaka guhereza umwanya mu bitekerezo byacu ibya rubanda, ariko ibyo ibitekerezo byacu bitubwira ugasanga mu by'ukuri twabyambuye umwanya. Muri iki kiganiro rero turarebera hamwe ingingo eshanu zo kwitaho kugira ngo witeze imbere, cyangwa se dushobora no kuvuga ati izi ngingo eshanu mbere yo gutangiza umushinga cyangwa mbere yo kugira icyo uvuga ngo ugiye kwerekezaho imbaraga zawe zose kizaguteza imbere, banza urebe neza ko izi ngingo eshanu mu by'ukuri wazikurikiranije. Hari n'abazidukurikiranya kubera kutazimenya, ku bw'amahirwe nyine ugasanga izo ngingo kubasha kuzikurikirana batanazizi batanazitayeho, ariko bikabahira. Hari n'abandi rero mu by'ukuri bazitiranya cyangwa se bakazicurikiranya ntibazitondeke nk'uko ziri, ahasigaye icyari igishoro cyangwa se ibyishimo ugasanga bigiye kubyara amarira, aho wavugaga ko uzakura ibyo kurya ahubwo ugasanga ugiye kuhakura ibibazo by'inzara. Muri iki kiganiro rero impamvu abantu twese tugomba guharanira gutera imbere, tugomba no guca agasuzuguro. Buriya agasuzuguro hari abantu bajya bavuga ngo buriya iyo umuntu ari uw'inyuma, iyo umuntu mu by'ukuri atagaragaza uko agomba kwiteza imbere, abantu benshi bavuga neza kuko ashobora kuba afite ubwenge bukeya, abandi bagatekereza kuko ari nta mumaro. Ariko buriya iyo ushaka guca agasuzuguro uhereza umwanya ibitekerezo byawe, asigaye ibyo bitekerezo ukabisigasira, ibyo bitekerezo ukabigendamo. Muri uko kubigendamo rero niho usanga agasuzuguro ugaca agasuzuguro, wamara guca agasuzuguro ibintu byose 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 bijya bikubangamira ukabishyira ku ruhande. Muri iki kiganiro impamvu navuze kuko ari ingingo eshanu, ni ukubera kuko buriya utagendeye kuri gahunda mu byo ukora byose bya buri munsi ntaho wagera. Mbabwira ngo rero kwandikisha umushinga wawe mwa kino kiganiro unyarukire hariya kuri papeteri kwa Florence bakwandikira umushinga wawe. Ahora yiteguye kwandika imishinga yanyu mukayijyana kuri banki bakabahereza ibyo mwifuza, kandi aho kuruhukira naho ni kuri guest house ku makaro, naho mugende barabahereza ibyo mukwiye kuba mwifuza, mugende murye neza, munywe neza, muruhuke, mutere imbere. Ku makaro rero ndahabararikira mwese mwese mwese, abaturuka hirya no hino Rusizi, abaturuka Nyamasheke, abaturuka za Kigali, mugende ku makaro babakire, murahasanga abakozi biteguye kubakira. Iyo turi kuganira kwiteza imbere buriya no kugira ngo utere imbere, no kuba wabashije kugira umwanya wo kugira aho wicara, wabona kugira aho wicara, ahasigaye ibintu byawe ukabishyira kuri gahunda. Rero reka turebe mu by'ukuri icyo bisaba kugira ngo umuntu abashe kwiteza imbere. Mbere y'uko twinjira muri izi ngingo eshanu, ubundi mbere igitekerezo gihera hehe? Igitekerezo kiza gute kugira ngo umuntu yumve neza kuko agiye guhagarara
n'abandi biteje imbere, kuko buriya nta kintu gishya cyiza, ahubwo icyangombwa ni uko buri wese ashyiraho umusanzu we. Buriya nta bintu bishyashya bijya biza muri ino si, ahubwo icyo dukora ni ugushyira umusanzu cyangwa se gutanga umuganda wacu, cyangwa se kwemerera ibiturimo, ibitekerezo byacu mu by'ukuri bikabyara umusaruro. Buri ikintu gikomeye iyo wimye ibitekerezo byawe kubibyaza umusaruro, ugatekereza ko umusaruro uzawubonera mu bitekerezo by'abandi, biragoye. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe ushaka gutekereza ko reka ushaka gutekereza kuko ushobora kungukira muri rubanda, mu bitekerezo bya rubanda, ahubwo ibitekerezo byawe ushobora gusanga abimizwe n'ibya rubanda, noneho kwa kwima umwanya ibitekerezo byawe akaba ariho uhurira n'insanganya n'ibyo washoyemo amafaranga se washoyemo imbaraga, byose ugasanga bigeye bikunyuze mu myanya y'intoki. Rero mu by'ukuri ibintu byose buriya bisaba amafaranga, ahubwo icyo ni ukwibaza, ese kugira ngo umuntu abashe gutekereza icyo yakora byasaba amafaranga angahe ngo ube wabasha kwikorera ibyawe, kubera kuko ibintu byose muri ino si ingurane yabyo ni amafaranga. Ikintu cyose hano muri ino si ingurane ni amafaranga. Tukibaza tuti rero none bisaba amafaranga angahe kugira ngo ubashe kugira icyo wikorera? Kuko mbere y'uko twinjira muri za ngingo eshanu tugomba kubanza kureba mbere na mbere ni iyihe mbogamizi ituma tutabona ba rwiyemezamirimo benshi kuri ino si. Ikintu kijya kibangamira abantu batekerezaho, ahasigaye ibintu byose ugasanga birananiranye, ni ugutekereza ku mafaranga. Abantu iyo batekereje ku mafaranga akenshi batangira kubunza imitima, batangira icyizere gitangira kuyoyoka. Iyo utekereje ngo nzatangiza amafaranga angahe, hari bumva ko batangiza miliyoni, hari abumva ko batangiza miliyari, hari abumva kuko batangirana n'abaterankunga, abantu bumva ukwinshi. Ariko reka mbabwire, buriya amafaranga menshi nayo ufite, buriya amafaranga menshi nayo ufite, kandi ibitekerezo byinshi buriya ni ibikurimo. Ntugatekereze kuko hari uzakuzanira ibitekerezo byinshi ngo bibe ari byo byakugira icyo bikugezaho bihinduye ibikurimo, kuko niba ibitekerezo bikurimo ari ubuhinzi ukajya mu bucuruzi, byanze bikunze uzahomba. Nimba ibitekerezo bikurimo ari ubucuruzi ukinjira mu buhinzi, biragoye kugira ngo uzunguke. Nimba ibitekerezo bikurimo ari ubwubatsi cyangwa se ari ugushakira muri leta, ugacika intege, uretse ko gushakira muri leta ho ni na byiza kugira ngo bifatanye no kwikorera, kugira ngo aho ngaho ho nibyanga imbaraga n'ubwenge byawe ubibyaze umusaruro. Rero mu by'ukuri umubare w'amafaranga usabwa buriya biterwa n'icyo ushaka gushoramo cyangwa se gukora. Gusa ntawe utangirana amafaranga menshi, cyangwa ibintu binini byose bitangira ari bitoya, kandi bigatangira nko kurera umwana. Urabona iyo urera umwana kugira ngo wiyumvishe neza ko uzabona uwo mwana avuke ari kwiruka, cyangwa se ngo ubone ngo umwana, abantu benshi bashaka gutangiza imishinga ari imishinga minini. Mbega ni nko gushaka kubyara umwana uvuga, umwana ugenda, umwana wiruka, umwana ufite diplome, umwana ufite kaminuza, ukumva ko uzabyara umwana, ariko uwo mwana akavukana diplome ya kaminuza, ukumva ko umwana azavukana dogitora. Ntumenye neza kuko buriya hari intambwe nyinshi zitandukanye kugira ngo umwana agere kuri ibyo byose. Ibyo byose by'amadogitora n'amakaminuza n'amasegonderi n'amapirimeri, byose umwana abigeramo, ariko umwana atangira ari uruhinja. Kandi kuba umwana ari uruhinja ukamwambika ikote ry'umugabo w'imyaka 50, uwo mwana mu by'ukuri umuhohoteye. Iyo unarebye nabi rya koti ryamubuza umwuka guhumeka, ahasigaye ahubwo ugasanga umwishe akiri uruhinja. Buriya imishinga myinshi bamwe bayiniga ikivuka kubera kutamenya umwambaro wo kuyambika. Abantu benshi baravuga bati ngewe wampereza miliyoni, ariko se ibihumbi 10 byushoboye kubikorera ibaruramibare? Mbere yo gutekereza miliyoni, banza utekereze ngo mbese uwampa ibihumbi 10 byo nshoboye kubibyaza umusaruro. Niyo mpamvu mbere yo kuvuga ngo nkeneye umwana ufite kaminuza, banza urebe neza niba n'uwo primaire ushoboye kumurera.
niba rero udashoboye kurera uwa pirimeri, niba udashoboye kurera n'igitambambuga, ukaba ushaka kurera noneho umwana w'imyaka irindwi, niba uw'itanu utashobora kumurera, urashaka kumbwira ko uw'irindwi ari we uzashobora? Buriya impamvu ndi kuvuga ngo bisaba amafaranga angahe kugira ngo umuntu abe yagira icyo akora, banza ufate umushinga nk'umwana ukivuka, umenye neza ko umwana ukivuka atangira guhabwa amata, akava ku mata akajya ku byo kurya byoroshye, ibyo kurya byoroshye bagatangira kumumenyereza ibikomeye, uko agenda akura ari nako n'ubwenge bugenda bwiyongera, ari nako arushaho no kugira nawe icyo yimarira. Ariko ntabwo wabyara umwana ngo atangire yikarabye, ntabwo wabyara umwana ngo atangire yiyonse, ngo atangire amenye n'aho ibere riherereye. Umwana uramufasha mu buryo bwose, ku buryo ageze nyine kuri rwa rwego nawe rwo gutangira kwifasha. Nguko uko umushinga rero mu by'ukuri nawo iyo uwutangiye ugomba kuba witeguye kuvuga ngo buriya iyo umushinga ukurimo uba umeze nk'aho utwite inda. Inda uzi ko igomba kuvuka ikabyara umwana, umwana ukamurera akazagera kuri za nivo zose wifuza akageraho. Iyo umwana ushatse ko arwara bwake arwara bwake, kandi iyo umwana wifuje neza kuko agomba kugira ubuzima bwiza, agira ubuzima bwiza, kuko mbere yo kubyara umwana ugomba kubanza kureba ngo uyu mwana ngiye kubyara nzabona uko mugaburira. Niyo mpamvu njya nkunda kubwira abantu ati mu buzima busanzwe ati ntimugapfe kubyara gusa, oya, ugomba kubyara umwana wamaze kubiteguraho neza, wamaze no kubitekereza neza, ureba neza niba ugifite n'imbaraga zo kumushakira ibyo kurya. Nguko n'umushinga rero wo kwiteza imbere uko umera, ni ibiba bikugurumanamo cyangwa se mu by'ukuri navuga ibitekerezo biba bifite fondasiyo, uba waragenzuye neza ukabikorera ubushakashatsi, ukabona ko uri mu nzira y'ukuri. Ikintu kibaho kibi ni ukugenda nk'umuyaga utazi iyo uva n'iyo ujya, uvuga ngo nitabyara ihene izabyara intama, nitabyara ishashi izabyara inyana, cyangwa se izabyara ikimasa. Ariko ibyo bintu byo kutahereza umwanya ubugenzuzi n'isuzuma, ubundi ugomba gukora ibyo ufiteho ubumenyi. Nkunda kuvuga ati ndi umupasiteri witegura kuba umupasiteri w'umucuruzi, kubera neza kuko ibyo nkora mba numva ari nawo mujyo, niyo nzira, ibyo mfiteho ubumenyi ni nabyo ngomba kugerageza gushoraho imbaraga, kuko nabyo nshoboye no gutangaho ibitekerezo. Ahangaha rero ndi muri za ngingo ngiye gutangira mu mwanya kuri bubagezeho za ngingo eshanu zishobora gutuma uzifashisha ubutunzi bwose waba ufite, icyo waba ufite cyose. Ushobora kuba udafite n'amafaranga ukaba ufite imbaraga, ufite n'ibitekerezo, ibyo ngibyo ubwabyo ukabiheraho bikakugeza ku mafaranga yo gutangirira. Nibyo nakubwiye ngo umushinga icyangombwa ni ukuwutwita, ni ukuba hari ibitekerezo ufite bikugurumanamo. Iyo ufite ibitekerezo bikugurumanamo rero uba umeze nk'umudamu ufite inda, kandi ugomba kubyara umwana, umwana agategerezwa kurerwa kugeza ubwo nawe azatangira kwirera. Buriya umushinga utangira gutanga inyungu, cyangwa se utangira gufasha nyirawo, kubera nawe uburyo aba yarawitayeho. Burya amatunda cyangwa se inyungu iwuturukamo mu by'ukuri ni umusaruro w'ibyo aba yarakoze. Rero mu by'ukuri umushinga, amafaranga biterwa n'umushinga uwo ariwo, ariko ndagira ngo mubwire ngo nta muntu utangirira ku mafaranga menshi. Tangirana n'ayo ufite, tangirana n'ibyo ufite. Icyangombwa ibitekerezo ni ubumenyi uba ufite ku byo ugiye gukora. Niba ufite ubumenyi ku buhinzi buhagije, gerageza winjire mu buhinzi neza, kandi ubwinjiremo neza ko kuba umuhinzi wabyiyemeje. Niba ufite ubumenyi ku bucuruzi, byinjiremo neza koko bajye bakubona, babone ko uri umucuruzi wabyitangiye. Abantu nibagira ibyo bakenera byose babikuboneho, kandi mu by'ukuri umenye gutanga serivisi nziza. Niba reka mvuge uri rwiyemezamirimo, gerageza nyine mu by'ukuri uhanga imirimo kandi uhereza abantu akazi, ku buryo umuntu wese ukuganye umufasha mu byo ashoboye akabasha kubaho. Niba uri umukozi wa leta, atunganyiriza neza abo ushinzwe, ahasigaye serivisi zihute, abashaka kwiteza imbere barushaho kwiteza imbere. Rero ntawe utangirana n'ibinini, icyangombwa ni uko ibintu wumva kuko ugiye kubitangira ni ukubirera, ni ukubifumbira, navuga ati ni ukubyitaho, ni ukwirinda kwambika umwambaro umushinga wawe ku rwego utariho.
umwambaro nababwiye ngo ufashe umwana w'amezi atatu ukamwambika ikoti ry'umugabo w'imyaka 50, ni ukumuheza umwuka, ahasigaye umwana agapfa amarabira cyangwa se agapfa ntaharagera. Ufashe umwenda, ikoti ry'umusaza w'imyaka 50 cyangwa umugabo w'ijigija w'imyaka 50, ukaryambika umwana w'uruhinja, uwo mwana uba ushaka kumuhuhura. Hari abahuhura rero imishinga mu by'ukuri ntahiragera, imishinga ikaba yaravutse neza, ariko kubera kuyambika umwenda idakwiriye, ubwo nshatse kuvuga ngo umushinga ugatangira gushaka kuwufata ku rwego utarageraho. Banza nufata umushinga mu ntera cyangwa se mu ntambwe dufatamo umwana, ibyo ngibyo bizafasha umushinga wawe mu by'ukuri gukura, kandi uzanawubonaho umusaruro. Buriya umushinga utanga umusaruro bitewe na nyirawo. Abandi baravuga ati se watangirira hehe cyangwa watangira gute? Ntabwo ndagera muri za ngingo eshanu, ubundi turi cyabanza kurebera hamwe mu by'ukuri ibitekerezo kugira ngo wumve bikuri kukugurumanamo, uhite ko uvuga tuti ngiye gufata urwandiko cyangwa urupapuro n'ikaramu nandike uyu mushinga, ibintu biba bimeze bite? Mu mutima hagera haza nzatangirira hehe? Ni se nzatangirira mu mujyi, se nzatangirira mu cyaro, se nzatangirira ahatuye abantu benshi, se nzatangira ahantu abantu bimutse, se nzatangira gute? Nzaba ndi njyenyine, nzikorera njyenyine, bizagenda bite? Nibyo nababwiye rero, iyo ufite cya gitekerezo kikugurumanamo, ufitemo ubunararibonye, ikintu cyangombwa uratinyuka. Ni ugutinyuka, ntibaguce intege ngo runaka ngo ejo bundi yabigiyemo arahomba. Kuba runaka yarabigiyemo agahomba ntabwo ari wowe, ashobora kuba yarabigiyemo nta bumenyi afite buhambaye, cyangwa se niba yaranahombye wowe ukaba uzi aho yahombeye, aho ngaho akaba ariho ugiye guhora wowe mu by'ukuri uvuga tuti iyi mitego yanyuzemo, wenda ni umucuruzi yatanze amadeni menshi, ajya kwibona atakibona yo kujya kuranguza, abantu yabahereza amadeni ntibagaruke. Icyiza ugira ngo uhereze umuntu ideni, ikintu cyawe nikigumaho mu iduka kizatwawe n'ufite amafaranga. Ubwo rero iyo umushinga wamaze kukugurumanamo kubera ko uwufiteho ubumenyi n'ubunararibonye n'uburambe, icyo ukora cya mbere ni ugutinyuka.